Karirimbo keza cyane kama ko kamuniga ntama usibye ko ndahamya neza ko ntabwo nari nibeshye kuri indirimbo abo bamuniga ntama nyine ni bamuniga ntama twarabibonye usibye ko baje bita amazina meza bakaza bita bacunguza ariko ni bamuniga ntama abaziranenge ni bari kuri yongoye ntabatindiye rero reka nongere nshimire kandi ndamutsa inshuti zanjye z'akadasohoka inshuti zanjye ziri kunkurikirana ntabwo bankurikiraga ngo bangirire nabi ari bambwe ngo bagukurikirana gute abakurikira ibiganiro byanjye murantunga ndagira ngo mbashimire kandi mbabwira ko turi kumwe kandi nk'uko naje ahangaha ku mugaragaro nababwiye ko ntabwo nzibeshye gihe mako ngo mbe na kwepa ku ruhande cyangwa ngo ntinye kubwira umuntu ibyo ntekereza nubwo byaba ari amafuti ariko ibitekerezo byanjye umuntu abyumve
ikindi nkuko nabibabwiye ntabwo nigeze nza hano kwa ngo nshimishe umuntu ahubwo nagira ngo twungurane ibitekerezo turebe ikijya mbere muri kariya gahugo kacu nubwo ari gato ariko na kacu ntagiye kure rero ndagira ngo tuganire ku magambo nayo akomeye atoroshye kandi ashobora kubabaza bamwe cyangwa se akabatera guhinduka na magambo avuga ngo intwari yawe ibyago byanjye intwari yawe ibyago byanjye mu banyarwanda dukunze kugira ikintu cyo gufana gufana nabisobanura gute se ugakurikira umuntu gusa umukurikiye niko sakoze ntube waryerekana kubera ko umuntu umufana ni umuntu wawe wabihisemo none uri kwanga kwisubira kubera ko amaze kumuhitamo amafuti urayabona ibyaha byurabibona ubugome bwurabubona ariko kubera ko amaze kugwamo uravuga ati basi kama mbaye mbaye iyi ngeso tugomba kwisubiraho ejo naraye nkoze ikiganiro ngira ngo mu masaha yashize y'ijoro rya hano amvuga uburyo ninashimiye bari abantu bari ya bacika cumu bavuze ngo ntabwo dushobora kubamba Gerard uraye neza bari abantu babere urugero abandi bantu ari abantu bazana muri politike kubera ko amaze kumenya makuru yuko umuntu yakurikiye ari umwicanyi ari ruharwa yarangiza akabati namaze kugiramo nta kunava moye nta bintu umuntu ashaka kwinjira mu bintu kandi ukabivamo rwose pe maze gusanga umuntu ari munyaga ntama umuvaho ugakora ibindi bintu ntagiye kure rero dukunda kugira ibibazo by'abantu ugasanga umuntu baramufashe bamugize intwari kubera ko ari y'umuryango kubera ko ari y'ubwoko bw'abahutu kubera ko ari y'ubwoko bw'abatutsi noneho bya wa muntu yakoze bakabitwikiriza iryo jambo intwari none nange ndagira nti intwari yawe ibyago byanjye buriya nta ntwari dufite koko abo twakwita abarideri abayoboye abandi bantu kandi ariyo marira yanjye ari byo byago byanjye abandi bakabirwa murimba ngo intwari yacu kandi ari wangize imfubyi ariyo watumye nangara ariyo watumye umutungo w'iwacu wari kuzantunga na bene mama ugenda ubu nta bantu twirirwa dukurikiye kandi abo badushyize mu kaga aha ngaha ndagira ngo mbabwire ko nubundi ndakibanda kuri bya bibazo by'amashyaka mwabonye ko mu kiganiro cyashize bavuze ati tubyinjiyemo iby'amashyaka gute oya si ntabwo ari ukubeshya mubabaze bose bagikurikiranye ikiganiro abo navuze kandi nzi ko amakuru yabagezeho bamwe muri bo twanavuganye impamvu ni uko abanyarwanda dukunda guceceka ibintu bikazatutumba bikabyimba kandi twari kubigarura ku murongo igihe kikiri hafi niba umuntu ari kukubeshya ukabona ko ari kukubeshya kuki ukomeza kumwiruka inyuma ndababwiza ukuri ko ahangaha hari ibibazo bikomeye cyane by'abantu bamaze gukora amaraso bakagira ubwoba bagahita bava muri icyo kintu batanasabye imbabazi komunite nyarwanda abanyarwanda muri rusange ahubwo bagatangira kujya mu murongo w'abana beza kugira ngo batwikire ibyaha byabo nabwiye ko nzajya ndomaho urutoki murabizi neza ko uwo bita karegeya patrick yaguye muri afurika y'epfo yarishwa nizwe n'amabandi y'ikigali yari yarayahunze ariko karegeya patrick atarafungwa ntibivuze ko umuntu wari ushinzwe iperereza bariya ba sendisenda ashonga n'abandi bantu bagiye bicwa bashimuswe bagira gute icyo gihe yarakoraga tujye tubanza dutekereze ibintu turebe ese niba ari wakoraga mu rwego rw'iperereza kiriya gihe sendisenda ashonga akaba yarishwe bate honesi bakaba barishwe n'abandi benshi cyane mu gihugu babuze muri kiriya gihe cye atarafunga ngo ahunge burya njya ninjya kumufata nkamwita intwari yanjye kubera ko namuyobotse umwana yiciye ababyeyi yiciye abana bo ntabwo bumva ndi kubasonga simba ndi gukora mu gisebe ntibambona nk'umusazi ntibambona nk'umuntu uvuga ibyo atazi ntabwo ngende gucura urubanza ariko yakoze muri serivisi de renseignement z'u Rwanda ari mu bantu bari bashinzwe iperereza yewe ngira ngo ryo hasi by'ubutaka n'ibyo ku butaka n'ibyo hanze y'igihugu
none ko yapfuye kandi umuryango ukavuga ati rwose yari intwari yari umwana mwiza nibyo ku muryango wabo nibyo rwose nanjye ari papa nava ni yari papa wanjye yari mwiza yarameze gute rwose urumva ko ntabwo ajya gusebya umubyeyi wabo ariko se nigeze nkurikira amakuru ngo menye abandi bana babuze ababyeyi babo hejuru ibikorwa bya papa nigeze nkurikira ngo menye abahindutse imfubyi hejuru ibikorwa bya papa hariye twandikira abantu ijuru kubera ko twikunda wenda se imana ariyo yakaryanditse ntabwo tuzi ku munota wanyu mucyo yavuganye n'imana ibindi kubivuga kubera ko hari gihe abantu baza ugasanga umuntu bamugize igitangaza mugize intwari noneho bakirengagiza ibikorwa bye bibi byatumye abandi baba mu gahinda iki ngiki n'abanyarwanda ndi kukibaza ejo atazagira umuntu ajya wigaragura mu maraso ngo narangiza azaza kuduhuma ngo turabyemera ubu rero ntabwo ikintu cy'amashyaka kigezweho kandi ibintu ndi kubivuga cyane muri iyi minsi niyama n'abandi bafite imigambi yo gufungura ayandi mashyaka ubu rero ntabwo amashyaka nta gikenewe na busa waba wishuka ko amashyaka tuyakeneye rwose uwo yaba yabuze icyo akora yaba ari kubagara ibijumba n'ariho tugomba kuyasenya njye mu bibazo nibaza ndibaza nti muri izi ntwari zacu se nta ntwari dufite zikiriho kandi zitivuruguse mu maraso y'abanyarwanda y'abahutu n'abatutsi nta ntwari tugifite zikiriho zishobora kutubera abarideri ibintu by'amashyaka ndagira ngo njyewe mbabwire ko amashyaka ubungubu yangeze kwanza narivuze mu muhogo yamaze kugera dufite abarideri bafite ibitekerezo bitandukanye twabonye muri kahise iyo umuntu agiye hariya agashinga ikintu ngo akise ishyaka agishyize hariya uba wibaza ko uwo muntu agamije iki kandi aje asanga andi mashyaka mirongo abakeneye ntamaze akama abakeneye abarangaza abakeneye nawe ababwira ati nige mukuru none ndagira ngo mumfashe ni gute twasenya amashyaka tukubaka ikintu kizima kirambye kandi buri munyarwanda yibonamo ni gute inzira nayibabwiye dufite abarideri bari abarideri rero nibo bazima ko hari umuntu ubaho akaba afite ibitekerezo bizima akaba afite n'imigambi mizima n'imishinga mizima y'ejo hazaza uwo muntu tukamusimbuza ibintu by'amashyaka abanyarwanda bakamureberaho ni nk'urugero nimumbwire namwe mu mashyaka ari hano hanze tuvuze turashaka abarideri babiri gusa hano hanze muzabyandike muri komantere abarideri babiri dushatse abarideri babiri gusa muri ayo mashyaka yose muzambwire none se nimumara gutora mukavuga ati ni a cyangwa ni b kandi dufite ayarenga 60 abo bandi b'inyuma bazaba bamaze iki si byiza ko abo ngabo nabo bagana uwo murideri none bakaba basaranganya imirimo bagashyira hamwe kubera ko umurideri yabonetse ariko mu gihe tukirangajwe n'amashyaka abantu bafite inyota y'amashyaka yo kwitwa perezida yo kwitwa sekretari jenerali yo kwitwa kunabure yo kwitwa umujyanama w'amashyaka mw'abantu dufite ibihugu bingahe dufite ibihugu bingahe aka kanya muragenda mukicugika ati twebwe turabanyenduka dukora ishyaka ryacu nduga yahe yo mu Rwanda aka kanya muragenda ati reka tuyoboke ati uriya igreke wo mu majyaruguru cyangwa se w'umukiga wahe ubukiga bwahe bwo mu Rwanda reka tugende tujye mu buganza cyangwa se hehe na hehe twitoremo uwacu natwe tumushyigikire mu buganza bwahe bwo mu Rwanda reka natwe keretse niba ari amashyaka y'imiryango ari amashyaka y'imiryango nabyumva nireka tugende tujye mu bashi twitoremo umurideri wacu niwe uzadushyigikira akatugeza imbere natwe tukamushyigikira akaba perezida mu bushi bwahe cyangwa bwo mu Rwanda ubwo munyenkomba we sinamuvuga murumva koko igihugu ibintu turi gukinamo
munakava ku ishuri arangiza kuva ku ishuri ngo ngwazanye doktora ngo araje ngo aje kuyobora abantu atanazi n'ubuzima bw'abaturage uko bumeze atazi imibabare y'umuturage atazi n'igihugu aje kuyobora uko kimeze yari ibere muri science gusa araje akubise science aho ngaho ngo nibwo buzima bw'abaturage nibo warize nibo warize ibuye ibuye ntabwo ari bwo buzima bw'umuturage wozi iby'amabuye nibo warize itaka itaka ntabwo ari bwo buzima bw'abaturage ugomba kubanza ukamenya ubuzima bw'abaturage umuntu arajya akajya ku ishuri akibagirana neza n'ibibazo by'abaturage ntaba kibyibuka akibera mu bitabo gusa bwacya ngo azanye ngo diplome ngo afite ngo PhD ngo afite doktora ngo aje kuba umurideri ubwo bumenyi ntabwo afite ari utwana nyumba kumi hariya hepfo kumenya ibibazo by'abaturage n'icyo abaturage bashobora kugira hakaba n'abandi biga ibyo bintu koko bajya muri za science politiki abo ndabyumva ariko iriya diplome nayo ntahihuriye ugomba kubanza ukamenya ubuzima bw'abaturage uko babayeho ntabwo ugomba kuza guhondesha abantu ibitabo wize nayo madoktora yawe wize ngo kubera ko ufite icyo gipapuro ntikiguha uburenganzira abantu niho bishukira natwe abanyarwanda dukunda kuyoboka ukagenda umwiruka inyuma ugata umwanya wawe ngo ni doteri mu biki azakumarira iki azakugeza kuki nicyo kibazo dufite ubu mu myaka 27 ishize nta muri deri twibonamo nk'abanyarwanda imbere mu gihugu no hanze y'igihugu baragira bati reka twishyire hamwe bashinga guverinoma abandi no bakazana amatinde yo kuyisenya baragira ati reka dukore urubuga runaka cyangwa se urunana runaka cyangwa se muvoma runaka duhuriyemo twese abandi bati reka duhuze ingabo reka da abandi bakaza babisenya ati tutabigiyemo ntibishoboka ubu rero harageze ngo ikintu kitwa amashyaka abantu bari mu mashyaka bubatse ku mashyaka bumva isoni niba badashaka gushyira hamwe bumva isoni bavuga ati rwose ahangaha ni ikimwaro tugendana ntacyo bimaze niba uri muri ishyaka a udashobora kuvuga no mu ishyaka b kandi mwese muhuje igihugu muhuje ururimi muhuje akababaro urumva ibyo mukinamo murabizi njye ntabwo nshatse kubabeshya natangiye mbabwira ngo intwari yawe ibyago byanjye aka kanya hari abantu bubatse bubaka ubugome neza muri umusaruro w'ibyo turi kubona barangije barirukanka kibona ntamaguru ngo nabo baraje ngo babe ngo abayobozi muri politiki icyo kintu mushobora kuba mucyumva mwavuze ngo nje mu mashyaka gute no aba bantu b'amashyaka nibo batudindije simvuga ko abanyamashyaka bose badafite ibiti ariko muri bo harimo abarideri twemera tugomba kwitwa koko uko tungana tuburuganye bwo kwitoramo umuntu we tuti uyu muntu turamushyigikiye kubera impamvu iyi n'iyi ibitekerezo ibi n'ibi ubushobozi ubu n'ubu afite niwe dushyigikiye nta wundi muntu dushaka nk'abanyarwanda niwe dushaka kwiyorohereza ikibazo bitari ibyo tuzahora muri ibi duhore muri ibi niba abantu basanga ikibazo cy'ubuhunzi bakaba badashobora kwishyira hamwe ngo bashakemo umurideri ufite manda irangira akabisikana na wa wundi bakakirana byo kuvuga ngo dufite abarideri 30, 40, 50 batekamutwe gusa umuntu araza hejo yarangiza yenge kubashakira impapuro dukore ibyangombwa tugire gute mu nyungu ze gusa yarangiza akajya kurisha abana b'abanyarwanda abandi nta na gahunda bafite yo kuba kugera kuri intebe ya perezidansi kubishyaka gusa tungo ni ishyaka ko nta gakundi k'abantu ntabwo ari ishyaka mureke gukinira ku buzima bw'abanyarwanda mureke gukina ku buzima bw'abanyarwanda kubera ko namwe ejo tuzajya tubaryoza ibintu hari uwabubatse amagereza abo turabazi nta gihinduka nta usibye no kuba perezida no kuba nyumba kumi ntabwo sinzi iyo nyumba kumi uko yaba imeze niba warakoze ibyaha usa n'abandi bicanyi usa n'abandi banyabyaha kuba ukingiwe ikibaba ntivuze ko uri umwere ejo igihe gishobora kugera bakagushyira mu nkiko
Je nkumva rero abanyarwanda nibareke gukina ku buzima bw'abandi. Abo bigize intyoza mu kwigira intwari. Nibareke gukomeza bumva ko ari igitangaza ko ibiki n'ibiki wowe urafata intwari yawe ntumenye ko ari we mwicanyi wanje. Nitunahure ngo ibyo bintu tubiganira ahubwo abantu bagakomeza ukagira ngo ntacyabaye barimbago y'abantu barabamara. Umuntu afasha abantu abafungiye mu buvumo ashyizeho amapina amenyemo urusenda amenyemo essence arangije ashyiraho isima arakotera warangiza ukambwira ngo umuntu ni umurideri ngo aje kuyobora ngo abantu bamwe umukora ishyaka ryo kumuta muri yombi uwo muntu ahubwo muri gukora ishyaka ryo kumuyoboka mumuhereza n'amaturo atwara icyo ni ikintu ndangiza rero kandangiza ku kintu kimwe ikintu kimwe nabonye nanjye numvise kinteye ubwoba cyakora simbabeshye kiriya kintu cyasohotse kuri studio iriya Wasafi TV yo muri Tanzania mubanze mwitonde murebe kiriya kintu ikintu kigiye gukora mwitonde ntabwo Wasafi ari televiziyo ntoya kubera iki bira bintu bivuye muri Tanzania ara abantu bakomeje kujya bica abantu byo mbira bamurangira atsiri bakagira ngo bizaguma kuriya ejo bana batoragura mmoja kwa mmoja barashinze bati ati urwanda gereza Gitarama n'igihonomo ati niko bazungu bavuga mwumve ati abantu bafungiye mu hariya abatumva igiswahili bavuga ko intuze ntabwo hasakaye ati kindi ati abafungwa bagenewe kuba mu hariya ni 400 ariko harimo 70,000 ati abafungwa bari mu hariya ni inshuro 18 z'abagenewe kubamo ati abafungwa muri bo ati bamwe bacitse amaguru abandi baraboze abandi inyamazi abandi ingingo zabo z'amaguru n'amaboko ziri kuvamo ibisimba inyo abandi amavunja yarabishe bituma ho ngaho nyine fata abantu 2,700 muri iyo kondisiyo ahantu hakagombye kuba abantu 400 nta tuwarete ntaki izuba rivuye birakubitiraho imvura iguye ibakubitiraho ati kurya ati barya ntica ntikize nabyo bibi byanduye bitwagiye tubivuga ubugome abicanye mwaranza mukirukanka ngo mujano hanze ngo muje kuyobora abanyarwanda bahutu bibicucu bibigoryo badafite ubwenge abandi muri ya gereza bararira barizwa n'iki nuko avuga ati wacu ntibazamenya aho mfungiye ntibazi ibyago ndi guhura nabyo muze kureba iriya video gisovu kiwe yashyizeho na Wasafi bayishyize hari igihe mutekereza mukibaza ko arimwe mufite ubwenge na satelite zirafotora igorgi gusa byabica nye turi intwari twararuboye mwaje kuruboha ati biragera naho imfungwa zicana bagafite umwe kamukubita ku kibambaza gapfa bakamurya ari mubisi mureta mu bango ngo abahutu ni inyamaswa nibyo hari abandi mwafungiye mu buvumo harimo abarokotse babiri bavuze ko inzara yabishe bagatangira kurya batangiye kubura mbere y'igihe mwumva ubugome mufite mwarangiza ngo murahunze ngo muri kurwanya leta ngo mwashyize mutaranasobanura abanyarwanda ngo musabe imbabazi babemere nta muntu ngaye nk'umuntu ukurikira abo bicanyi ngo bamubereye muri de ni rwose simbabeshye kwibeshya biriho kwibagirwa biriho ariko kumenya ibintu nk'ibindi bugakomeza wirutse inyuma y'umwicanyi uri umwicanyi kumurusha wagutiza nawe wabikora ndababwiza ukuri ko biriya bintu sinabihakana impamvu ntabihakana niba umuntu ashobora gufata abantu agashyira mu buvumo yarangiza akamenamo urusenda akamenamo esanse ya amapine batwika akabica urubozo uko agashyiraho isima agafunga hariya ahubwo bari mu ijuru
kuvuga ngo abantu 8 mu 10 bapfa bishwe no kubura uko bahumeka murangira ati rewe waribu wewe waribu generembi babwije mube mubari iminsi kuntoke nushaka kugira umweto kwica abantu bafungi ariko na mwafungiye mu myobo muzabavuga isani zizabakora muzajya mu mati twari twabafungiye hangaha abantu bajye babareba babavume mwaza nyironda koko muza nironda muryango mushyira mwa gatsiko k'abantu babicanye bora mu yoboye igihugu ejo nabonye video ivuga uburyo uriya mungu Fabie uri abanaga na cyuma naho batagira ubwenge nuko ngo urubanza rwa cyuma rwaciwe mbere uko barusoma nirwaga mu mugenda bigaragaza ko mwari mucunze ko atagira yerekera ko mwari mamaze kumukatira urubanza rwo kumubamba mwebwe ntabwo muri abantu sinzi nubatinya cyangwa akabapfukamira ko nawe abari umuntu ubwoba ni bubi ntabwo byumvikana ukuntu abantu bashobora gufungwa kuriya muri buriya buzima niba abana babekeye bababeshye ibyo babaziho buriya bunyamaswa murabusanga ngenza abo mwagiye mwicira mu magereza mubicishije inkoni inkoni gusa muri gereza mukamwica ukwezi kandi ni nako mukora ubugome bwanyu nta muntu mwica kukanya ngo mumurangize mubanza kumucunaguza uko muri kugira buri Rashid biriya byose ntimugire ngo bizijyana ntabwo bizijyana muzabyishyura pe singaha hondi cyangwa ngo bazadukura sha iminsi ifite uko yibirandura iminsi ni nk'ikirere izuba riva ukanika ukabona imvura ibinyayemo mukomeze mukine ngo mwaragifashe mwaragifashe sha reka mbabwire muziruka muzajya mu myobo muzagira gute mbabwize ukuri ibi muzabibona iriya video ntabwo asohotse ku busa rero nabizi umugiye gusa kuza mujye hejuru ngo baratubeshye baratubeshyera mugende noneho mubwire wasafi isibe iriya video abayibahaye se muzari bandi bigorye gusa byabicanye bidafite ubwenge mwebwe muracana mu nzu mwarangiza mugahisha umwotsi nibigishobotse rero si yababonye ikibabaje gusa ahubwo nuko bavuga ngo abakorerwa ibyo ni abahutu kandi hari harimo abahutu n'abatutsi uba wumva aho politiki iri kugana umuntu arajya aterabuka natarabuka turi umututsi terekarekareka tikigenda mwebwe muri abagome muri babye ubu ntabwo muri kubona icendera ikijya mbere babwize ukuri rero ntabarambiye kandi ntarambiye inshuti zanjye mwebwe bo muri ribu ntacyo mvugana namwe nta n'icyo muriho namwe muri bihanyaswa muri ibigoryi muri ibicucu ntacyo mvugana namwe muzi ko ngo mwashyizeho inzego zo gutanga ruswa mubambe uraye neza babatamaje rero babatamaje baberekanye ntaho biriya byo ni bituriya n'utuntu duto nabwe kuko mwagiye mwica abantu byose turabizi nkaba ndangije rero nshimira za nshuti zanjye kandi mu minsi iri imbere nzatangira kujya ndeba komantere zanjye kugira ngo mbe nazijyaho ikintu nzivuga kuko nazo ari ingirakamaro ikindi abanyarwanda nimuze twangire dutere umugongo amashyaka amashyaka nta kintu ashobora kutugezaho dukeneye abarideri mu gihugu tugira umurideri hanze tugira umurideri ibindi tubive mu byo kurangazanya dutahe dushyire hamwe inkunga twatangaga mu mashyaka mw'ibyo bisambo tuzihereza abarideri batuve tuti niba ari 20 ndayatanze ngaya ariko abantu 100 bigabanije impunzi z'abanyarwanda umakeje mu gitondo mbyuke ngo nshinze ishyaka ko Imana ntikabyumve. Yari makwanyu rero ndabakunda kandi turi kumwe mugira amahoro y'Imana mugire icyumwe rukizaho mutaragira mu ijoro. Bamaze kugira mu ijoro mugire ijoro ryiza bari kujya mu gitondo za Australia namwe mugire igitondo cyiza ndabakunda tuzongera kandi ejo nimbona kandi kanya tuzongera tuganire ibyo mfite ni byinshi cyane hano tuzabigana kandi namwe mujye mu bitekerezo kuri ya nimero guteranya 1 7 5 9 1 7 2 mumbabarire ya nimero yindi nayo ni guteranya 1
munani rimwe gatandatu kabiri gatandatu rimwe kane gatatu zeru gatandatu. Ndabakunda naho ubutaha, murakoze kandi mugira amahoro y'Imana. Bye.